Nagize ngo mbuze ubuzima mvuka igihe papa yihakana mama ndeba. Papa icyo gihe yari nsarenga mureba. Nagize papa ni padiri umusenga, nabonaga mama ari kurira asenga ati: "Mana, ca inzira abana ntibarembe." Kuva ubwo natangiye gusyaga. Irene wanjye, Irene niwe muntu wa mbere jyewe. Buriya Irene havuyeho Meri, niwe muntu wa kabiri kabisa agiye muri ino sinemera. Urumva nkibimubwira twese dukora ikiganiro, nari nasohoye n'iriya ndirimbo "Humura", yemerera umuntu wese uzankoma akazi kazamwamamariza amezi 6. Iyo abo koza icyombo, ngo njyewe ngo icyombo ngo senkani nzajya nyaguha ku kwezi. Noneho wo kubunza imbwa mu muhanda bagati yewe. Mama, nta n'ikintu mbaye, ikibazo nuko banyita ikigwari. Barumuna banjye ubabwire banegereze ninza nzazana umugati. Hari n'utundi duke mbonye nabikora nkanarenzaho ibirayi. Ase mama, nkubase, nujya ugira ngo buriya narakwanze. OG, reka ngwikaze, nkwifurize ibihe byiza, nkwifurize kugubwa neza cyane, wowe ukomeje kudukurikira kuri The Today TV. Nitwa Sebo Rexon, ndi kumwe n'Imana, bro, Imana y'imihanda. Abantu bari bagize ngo ni Imana, ariko Imana murasasura imwe mu ishusho y'Imana se Mana? Cyandemye mu ishusho y'Imana kweri. Banza ukore introduction, bro. Introduction nayikoze bari ko turi kumwe na wayikoze se. Kenny Kai, Imana y'imihanda. Urakoze Nagize ngo cyane. nanjye kuririmba indirimbo yawe, none bari kundega, bari kunjyana mu rukiko. Ni fo kandi icyo gihe duhita tukurega. Icyo gihe turakurega, ubundi uburana n'inkiko. Aze Kenny, ufite umunyamategeko? Ufite umunyamategeko? Umushinjacyaha, umwavoka, wapi. Erega njyewe ndacyari umwana nyine, mfite uwa leta. Ufite ubu ngubu ukoze icyaha? Ni leta imburanira. Uracyari umwana, uri munsi ya 18 koko se? Kubera ko ID yanjye buriya nyizanye vuba. Kuba nyizanye vuba byonyine bigaragaza ko nta burambe mfite mu kuburana. Ariko ushobora kuba waraciye imbere y'inkiko. Njyewe naziciyemo cyane. OG, ni Kenny Kai, Imana y'imihanda. Mwamubonye ko ari we turi kumwe nawe uyu munsi kuri mega hits ye yitwa "Imana y'imihanda". Wanyibukijeho, bro. Nagize ngo mbuze ubuzima mvuka igihe papa yihakana mama ndeba. Papa icyo gihe yari nsarenga mureba. Nagize papa ni padiri umusenga, nabonaga mama ari kurira asenga ati: "Mana, ca inzira abana ntibarembe." Kuva ubwo natangiye gusyaga n'umusigi kuwubona ari hamana. Ubuturo bwanjye ni mu kiraro, indeba kure yanjye irishimye, ejo heza hanjye ntihagaragara. Yewe Mana y'imihanda, mvana muri uyu mwanda, uyu mubumbe ntacyanga, njye uko bucya ndawanga. Indirimbo yabereye amateka abo bari bafite story nk'iyo ngiyo, avuga ati uyu muhungu aririmbye ubuzima bw'abandi bantu benshi kandi buhoraho, dore ko no muri iyi minsi ngo abagabo biharaje guta abagore bakibyara. N'abagore biharaje guta abagabo. Ahubwo ngiye no kuzaririmba iz'abagabo bari guta abagore, bari guta abagabo. Ushaka kuyidutamo nayo? Ndashaka kuzabatamo. Kenny, iyi ndirimbo hari aho ihuriye n'ubuzima bwawe? Ya, ni true story yanjye. Ni true story? Ya. Umuviye yarabahutse? Yaratuvuyemo, ariko uriya muviye nawe ni umurara. Ongera ijwi imana inamura. Viye ni umurara, mwana. Nese ntabwo yabonye kariya kagoma? Viye si yarakabonye. Yigeze kugukubitira se ngo aguhamagare? Viye ahubwo yakubitiye Meri, Meri amwima namba yanjye. Avuga ati: "Wowe utazamusubiraho ukamubuza inzira." Viye ntabwo ashimishwa n'iterambere ryanjye. Ako yabonye umupeti we yatwitse amativi yose. Yarishimye byatari. Ubu ngubu asigaye ajya kugasinda agahita avuga ati: "Yabwaye mwarasaze, dore iyo ndirimbo iri guca aho ngaho niyo umupeti wanjye." Agahita babwira ko ibyo bintu hari abantu benshi bibaho. Umuntu ukaba waramuriye sini, wabona agafashwe. Ni Ukajya form. ugenda wereka abantu ati "Oya se, njyewe petit Bibaho wanjye." kenshi cyane Uyu mupeti kabisa. buriya akiri umwana najyaga mwigisha tuno tu. Ahubwo wanakarikodera, wanakora n'ikintu wenda. Sha, mwarimu nafitanye beef za danger, agahita avuga ngo ye kutari wa mupeti man, ngo uyu mupeti man yajyaga studio ari njye uri kumwishyurira. Ngo mubaze. Hari umunigari ujya umbwira ngavukana na wa muniga. Noneho nagiye kwa wa muniga kwiyogoshesha, ndamubwira ngo nese ngo wa mupeti muvukana kuki adakora muri ino salon? Ngo reka reka, njyewe nta muntu tuvukana habe n'umwe. Mpita mvuga ati ni danger, nanjye ubu mfite bashiki banjye barenze babiri kandi Muraziranye se? Wapi, hari abantu ngo dore ngakire foto ya mushiki wawe turi kumwe, aho ati si uwo mushiki wanjye. Muhamagara umumbwire neza yumve ko atibeshye. Hari abantu bagenda bavuga ati dore imana y'imihanda uriya. Noneho ngo mfite n'abagore babiri. Ariko njye mfite amakuru y'uko abo bahanzi mwese mukizamuka, mutangiye gukora amahiti, buri muhanzi wese afite umwana yabyaye. Hit yazanye n'umwana. Nese abadatangi abazamutse? Nyine abangaba mwe muri kwibera aba upcoming. Abazamutse nta bana bagira se? Barabafite, ariko mwebwe ngo hit yazanye n'abana. Ufite umugore, Kenny? Jewe se? Eh. Wapi. Ufite umwana ariko? Wapi kabisa, reka bro, ngende cyari umwana. Nise bavuga ko ufite umugore? Nyine baba babeshya. Nta n'akantu Baba usaza, babeshya. ariko umuntu Gusa ndi abeshya. kubitekerezaho, ndi kuvuga ati ariko ubu ngubu bangonze. Ndi kureba ukuntu nanjye nakiyaminiye. Wabyaye se, man? Nkareka ubumanzi bwanjye. Uracyari imanzi? Yanjye ndacyari imanzi, bro. N'aba bana bakwemera bari hanze aha. Kenny, ukimara gusura ndimba Imana y'imihanda, wari ufite smartphone? Nkimara kuyisohora? Uyisohora ukayikora igasohoka, wari ufite smartphone? Imaze nk'iminsi yamaze nk'ibyumweru 3 ntayifite. Udafite smartphone? Eh. Ukigura smartphone, ni uruhe rubuga nkoranyambaga wabanje guhita ushyiramo no gukoresha? Ni WhatsApp. Rese hari iki? Nabanje WhatsApp, mpita njya IG. WhatsApp wari umaze igihe kingana iki Na udakoresha? IG. WhatsApp? Nari maze igihe kingana gute? Nari maze nk'amezi agera mu 8. Amezi 8 udakoresha WhatsApp? Mm. Niyo foto wahise ushyize kuri profile? Kari agafoto k'umwana y'imihanda, ka gafoto ni nifotoje ndi kumwe na Irene. Ahise gataho kugira agapeti. Buriya umuntu iyo agiye kukwandikira, niyo umwandikiye umushotora akabona uri kumwe n'umusani, ndavuga ati aragusubiza. Ndavuga ati wallahi message wese utangira kuzakira inyinshi wakiriye n'izi ukigera kuri WhatsApp ukikubita? Nyinshi ni iz'abantu bandaburaga ngo ati ntabwo nari nzi ko uzi kuririmba. Niko bavuze ngo indirimbo zawe zadukomye, ngo waje tugasangira akantu. Ibyo biboro ntabwo byabura iyo wakoze indirimbo. Ngo waje tugasangira. Kandi mbere nta n'uwagu Nanjye nkagenda tugasangira koko. Agaki? Kandi mbere nta n'uwakubwiraga ngo nkwe. Sha, bibaho ariko. Warabakubitiraga bakakubwira wapi, turi busy. Ahita akubwira ati ntago mpari. Ariko hit ikimara gusohoka? Ariko ubu ngubu nubwo yaba adahari aravuga ati ntaribi, reka ndebe ukuntu nakaka akanuza akaba wafunze duhure. Bwana kemera kaka off. Kaba muri n'umuhungu. So umunsi wahuraga na Irene, man, Irene wamubonye gute? Hari ryari? Uwo munsi urawibuka ukuntu wari wabyutse icyo gihe, ubyuka mu gitondo ukavuga ngiye kwihigira n'ibiki? Urawibuka uwo munsi? Uwo munsi hari kuwa kabiri. Hari kuwa kabiri ku itariki niba ari 10 muri cumi ni Ni muri muri cumi n'icyenda Muri 19 z'ukwa 12. Urabyuka nk'ibisanzwe? Ndabyuka nk'ibisanzwe, nari mfite akajobu ko kwamamaza bawuri ikigo cy'amashuri. Ndabyuka njya gufata akabisi. Nateze akabisi icyo gihe kangeza mu mujyi, ubundi nkahita njya i Nyamirambo na wa Miguru, nkongera ngataha na wa Miguru ntarataha. Uzi ko naturukaga Kimironko, nkatega akabisi, ariko mu gutaha nkasubirayo wa Miguru nkakubita. Uvuye i Nyamirambo? Wacaga he? Nakubitagamo hano mu mujyi, nkikubita mu mujyi nkahita nshoka muri hariya kuri Kaki? SOS? Hariya no, kuri ruriya rusengero, mwana. Nanjye nje muri Kigali vuba, narebe ntabwo nahamenye. Nkasa nkaho nambukira za hano uno muhanda uva Nyabugogo nkambuka Ku Kinamba? Ku Kinamba. Nkambukamo hakurya nkagera ku Gisozi. Wikubita Kimironko? Mpita nikubitira Kimironko. Uwo munsi rero watashye n'amaguru icyo gihe, wari uri hehe? Icyo gihe nari ndi Nyamirambo. Nari maze kugera i Nyamirambo, hari hakiri kare nko mu ma 4:00, 4:30 gutyo, ngeze nk'i Nyamirambo mba ndamubonye, ntangiye gutanga Irene se udupapuro. Wamubonye ari gukora iki? Yari ari mu modoka? Yari ari mu modoka, yari ari aha boro kuri farumasi agiye kugura imiti. Mba ndamubonye. Noneho nari ndi kumwe n'umupeta umwe wanjye, ndavuga ati: "Se reka niyongoze uriya muniga." Noneho umupeta arabwira ati: "Wowe ugiye kwiyongoza uriya musa, nireba ukuntu ameze." Yari ari kumwe na Sami Switch icyo gihe. Sami Switch. Noneho mba ndagiye, mba ndamubwira, ndakomanga ku kirahuri. Nari namubonyemo mo imbere nyine, ariko ikirahure gifunze. Ndakomanga, arandeba, arankwama. Ndongera ndakomanga cyane, aramanuye. Kubite ni byiza, mfite impano yo kuririmba, wamfasha se? Avuga ati: "Wapi," ngo ntabwo none ari byo nari ndimo, ngo ninjiye mu kazi, ngo uzongere ucake. Atarakizamura mba ndaririmbye. Aravuga ati: "Noneho reka ndirimbe ndebe yuko atanyumva." Yumva nangiye ku kaboro keza. Abakuyemo agafone, akuyemo phone, mba ndirimbye indi, ahita avuga ngo: "Hapi," ngo "ririmba ya yindi ya mbere." Ewana yagafashe yishimye, agafata, aragafata, ndaririmba, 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 nanjye mvuga ati: "Sha, ahangaha natanamfasha arampa 500." Urumva? Ahita ambwira ngo uze kureba kuri IG yanjye nimugoroba, musigira agapapuro kanjye nyine kuri utwo namamarizaga na phone nari mpagaze. Nimugoroba ngo ngiye kuri IG nsanga hahiye. Nese wari ufite, wateye telefone? Nateye agafone. Ujyaho? Njyaho. Umanuka ubu uribona? Eh. Uribona? Eh, ndibona. Umanuka muri comment? Nagezeho, bazi ko nagezeho imaze kugira 10,000, 10 bimaze kwireba by'ama like n'ama comment atagira umubare. Comment rero urazimanuka? Ndatumanuka, ndadusoma, abantu barize bahogoye. Nkajya mbona ngo mufatiye iry'iburyo. Ukabona cyagiye. Ndavuga ati: "Nyamara ahantu ni sawa." Noneho ndareba, ndavuga ati: "Se nandike muri comment ngo erega uwo ni njye?" Ndavuga ati: "Reka mbikwame, burari bwamamagare." Noneho yaranshatse arambura, hashize nk'iminsi 2 atari yambona. Nta telefone wagiraga? Noneho sinzi ukuntu wenda yibutse ko namuhaye agapapuro, akarebaho, afata nimero, noneho agahamagara ku kazi, baravuga ati, akajya babaza ngo: "Ndashaka ngo umwana w'umusani." Noneho bakavuga ati: "Se umusani tugera hano wowe?" Ibaze ko na teacher nyine, umuntu bahamagaye, teacher wacu, byaramuyobeye burundu. Rero bamwoherereza ku kavideo WhatsApp, abona ni njye. We ntabwo bari bazi ko uri umusani? Ntabwo bari babizi. Nari igipeterega cya gipeti, igihe uracyiturije nabaga nikwamiye. Bakubona nka kadage? Ni ndi kadage, nageraho kereka wenda nk'abapeti tubana. Mbese ntabwo hazaga ibintu byo kwanga abantu b'abasani mu kazi? Ntari aba bantu babigira abasani? Bari bahari, ahubwo abigiraga abasani nibo batabaye abasani. Nibo bari amadage ahubwo Nibo kuri bari wowe. amadage, batazi no kuririmba, bakina comedy. Ukajya ubareba ukavuga ati: Buriya twarazikinnye comedy. Twarazikinnye bro, twarihirinze ku mugani wa nuza wa Kenisoro. Twarihirinze. Ukajya ubareba ukavuga ati baravuga. Noneho barahamuhamagaye, baranzanye icyo gihe. Boss nahise nangira gukorera kibiri, akibona yuko kuri nyine nzi kuririmba gutyo, nahise nangira gukorera kibiri. Wakoreraga ngaho gusa? 500. Ngeze cyo 500 ako kanya yahise ategeka? Yahise avuga ati: "Ken azajya akorera kibiri." Nyine byonyine nari namamaje no muri ako kavideo. Muri ako kavideo nari namamajemo Irene nyine, yabifashe yanabipositinze. Aravuga ati: "Ah, 500 ajyeho ya tip buri munsi." Kaba karafashwe. Oya, ntabwo kahise gafatwa, kubera ko icyo gihe byahise biba ngombwa ko njya gukora ikiganiro. Nkora ikiganiro, anyemera kunkorera indirimbo audio na video. Arabikora, bimaze gukorwa, indirimbo igisohoka, za peti twakoranaga ziba zirangambaniye. Hashize icyumweru kimwe. Ku kazi? Oya, ntabwo ari ku kazi. Nyine twabanaga muri ghetto, abapeti ziba zirangambaniye, mpita ngishene. Nyuma y'iriya ndirimbo buriya wagiye isheni? Nyuma y'Imana y'imihanda? Nahise, imaze icyumweru kimwe, gishene marayo ibyumweru 2, marayo ibyumweru 2. Noneho abantu Kwa Mbuga se? Oya. Icyo gihe nagiye no mu rukiko, nanze kujya kwa Mbuga, ndavuga ati: "Ndajya mu rukiko." Kwa Mbuga erega buriya iyo baragenda bagahita bavuga ati, ugahita ujya mu nzererezi, ugakubitamo nk'amezi 6. Wari ufungiye kuri sitasiyo? Mfungiye kuri sitasiyo, bahita banjyana mu rukiko. Ujya imbere ya sentare? Njya kuri sentare. Nta nubwo nigeze mbura n'ikiza. Agezeyo babumvisha ibintu ndegwa, hatarashira n'iminsi 6, urumva, umucamanza yarandekuye, yavuze ati: "Uriya ntabwo tuzamuburanisha, yigendere." Ubu uracumura. Bareka kumfungura, hashira ikindi cyumweru ndimo. Baba barakurekuye. Uzi hustle tuba twarahuye nazo, bro. Babarande noneho muri gereza, ndi muri gereza, abantu barambwiraga ati: "Wewe, indirimbo yawe hanze niyo hit, yari hit byatari." Ubwo urabyara bumvikana, muri gereza nawe wararaga kuri matoro. Ne nagezeyo ako kanya mba ndirimbiye umucamanza bari barafunze wa danger, w'umukapo wa danger, muririmbira ka Umucamanza se kaboro Bosco yandirimbiye. Nkamuririmbiye, yumva umutima uraruhutse. Noneho urumva umucamanza Akaboro Bosco niyo Bosco yakuririmbiye? Dukora interview Ni bwa akahe mbere. arya? Eh? Urakibuka se? Ndakibuka. Kakubite buto. Karavuga Numve ko nanjye umutima waruhuka, bro. Ngo waciwe intege n'iki kandi warukomeye, aho nturambiwe urugendo kandi nawe uragera? Ese rya sezerano ryawe ryatinze gusohora? Nuko gutyo. Ukakubisa umucamanza. Mbanda kamukubise, ararira, ari n'umugabo. Aba ararise, ahita avuga ati: "Jyewe uriya mupeti arari hariya ku buriri bwanjye." Yararaga ku rumatora rwa tari. Noneho rimwe na rimwe nanjye sinaryaga ibiryo by'ibigori. Narasohokaga, ntabwo yaryaga ibiryo by'ibigori. Kwa kundi bibeta hanze. Bibeta, yaribetaga sha. Maze akanyibetana, nkagenda nkikubitira umundazi n'agakeke, ubundi nkinjira nanjye mvuga ati: "Shaha, ndi umusani." Uzi ko njye bari bamaze kunyemerera ibihumbi bigera muri 500? Muri Ariko gereza. bamfunguye, bari bambwiye ngo bazayama icyumweru gishize. Bamfunguye, ndavuga ati: "Si ubu niyongeze indi minsi nk'ingahe bampa ibyo bihumbi senkisa?" Iyo wiyongeza. Ndareba, ndavuga ati: "N'ubundi hanze hit iriyo, reka nsohoke njye kuyifiringa mu gisimenti." Urumva? Waje mu gisimenti ari guca ibintu. Mu gisimenti narahacaga. Bakavuga ati Zikaba ziraje, bakaba baraje ari benshi, ngo dore imana y'imihanda. Ubwo nanjye nkaba ndakabannye, ngahita bavuga ati: "Ese waza umbaza iki? Narakoze imana y'imihanda." Numvaga ko nta n'ishene nzongera kurya kwanza njye. None se abapolisi, nta muntu wakongera kumbeshyera. Uzi ko na perezida ari inshuti yanjye nawe? Ntabwo wabibonye? Wapi. Kuri YouTube ntabwo wabibonye? Wapi. Yawe. Naragoswe na Ni zaransize. njye mwana wazamutse perezida wenyine akamuvugaho. Yakuvuzeho? Efo. Man, urambeshye, kuri YouTube, man? Yavuze ngo iki? Yavuze ko nzi kuririmba. Yavugiye Yavuze ko nzi kuririmba byatari. Perezida w'igihugu se cyangwa? W'igihugu. Wumvaga ari wa koperative w'igihugu. Yavuze ati: Uriya mwana waririmbye Imana." Ngo wenda nanjye wabona barambeshyaga, kubera ko nabonaga babyanditse simbifungure ngo ndebeho, ariko nyine sinabihamya Cyangwa neza. abonye za titre zitwika. Na perezida ari kurira, amarira Hariho yamanutse. n'akantu Ndavuga ati: "Ye, namurijije disi." Abonye Uzi za ukuntu nahitaga nirya se nyine kuyifungura byabaga ari fu, hari ukuntu wayifunguraga ugasanga uhise wiheba. Uzi man, nta nubwo nabyemera yuko utumvishije ukuntu nafunzwe, man. Byaranditswe cyane byatari. Man, ariko njyewe Na Irene yarabipositinze, yarapositinze ngo bansengere. Mu gisimenti, ariko kumenya yarakoreye amateka ufunguwe wari Nari ukumbuye igihugu. Nari mpaturiye, nazamukagaho gato nkahita mpagera. Man, buriya hit nicyo kintu kibi, kibi kikongera kikaba cyiza. Gute rero? Nuko ntanywaga inzoga, bampatiraga inzoga. Ukavuga reka ninywere. Ibyana bimeze neza. Uzi wari wateretse cyana kiri muri kebo, bro? Ngiye ku mana y'imihanda yanjye, ngera ntago wankangaga. Kikaza kikakubwira ati Ngewe ntago wankangaga. Kikakubwira: "Ndakwemera, mbabarira." Ngo wamobeye Yesu we, avuye mu kimodoka cya tari. Nanjye agahita avuga ati: "Si uko ndi kwihuta." Agahita avuga ati: "Cyakoze runo rupeti." Ugahita uvuga ati Ah, no, ariko utwo tuntu hari umuntu wari waratukugiremo inama two kwirya, arakubwira ati: "Ubwo ubaye umusitari rero ugomba kujya wirya." Oya. Nta muntu wabikubwiye? Biterwa, yarambwiraga: "Ujye wirya ku bantu bakeneye ko mujyana mu bigari." Ba bantu bakubwira: "Va tujye kunywa, va tujye gusohoka." Njye icyo gihe nabaga mfite nuze yuko ngiye buri munsi nshobora kuza, hashobora kuza imodoka ikaza ikantwara tukajya kugasoma. Ubwo rero twajya kugasoma nkisomera agafanta. Ukinywera fanta, ukavuga ati: "Ibintu sinazabishobora ngo mbatemo indi mizigo." Baba bara aba diaspora baba baragusinyishije sha. Diaspora sha, ziba ziransinyishije sha. Ziba zigutayemo amadolari. None Zantayemo ndebera kabisa. Ikirango uhagaze. Sizagutayemo amadolari se harya? Ni one Only one. Only one entertainment. Only one gusa. Only one. Ako k'entertainment no kiyongereyeho. Si bagutayemo amadolari se menshi? Ya, ndabashimira. Baragufashije. Ndabashimira kabisa. Mba mbonye Irene mukoranye ikiganiro, ariko yari yavuze ati: "Uyu musore, umuntu umutamo akazi, ndamutamo kumwamamariza amezi 6." Nari ndi muri life ya danger ejo bundi. Naranze no kubibwira Irene. Avuga ati: "Irene, reka nere kwirirwamo urushya." Mba ndazimurabuye. Ugeze aho zanze. Zanze, ndavuga ati: "Reka Aravuga nzimurabuye." ati, Irene wanjye, Irene niwe muntu wa mbere jyewe buriya. Irene havuyeho Meri, niwe muntu wa kabiri kabisa agiye muri ino sinemera. Cyazi umuntu erega uba waragufashije mu gihe abandi bakoreye isini agomba kubahwa. Urumva nkibimubwira, twahise dukora ikiganiro, nari nasohoye n'iriya ndirimbo Humura. Yemerera umuntu wese uzankoma akazi kazamwamamariza amezi 6 ku buntu. Ubwo uzi Kampani zo kampani ziravuga ati: "No buriya twari twaranamubuze baba barabuze na Irene ukuntu bahuza." Baba barabibuze, tuba dutayeho utunamba twanjye, baba batangiye kumpamagara, abo koza icyombo. Abo koza icyombo ngo njyewe ngo icyombo ngo senkani nzajya nyaguha ku kwezi. Noneho uwo kubunza imbwa mu muhanda bavuga ati: "Yewe." Uwo icyombo bwa mbere nabaye mbikwamye. Na hari umuntu nabibwiye ngo nabonye akazi. Nese wari kugakora ko koza ibyombo? Njyewe nari kugakora, man. Arakubwira ati: "Wapi, buretse." Nabaye nkwamye. Uwo hari umuntu, hari brother wanjye nabajije, arambwira ati: "Se wabaye uretse tukareba." Bakabanza tukareba ko wakongera ukabahamagara. Babampamagaye n'ahandi gukora kujya nkora ahantu kwa muganga ukuboro Uvura se? Oya, mu manuza hanze mu majaride. Ubusuku. Ubusuku. Gukora ubusafi. Bakimpamagara aho nari ngiye kujyayo, aho abandi bantu baba barampamagaye ku kazi katagoye byatari ko mu biro. Ko mu biro. Bakubwira ati: "Turaguha ofisi yawe." "Turaguha ofisi yawe kabisa yanditseho Kenikayi." Ndavuga ati: "Aha ni neza, nubwo mutampemba menshi." Nibereye muri ofisi yanjye, akaguru ku kandi, ku kamashini aho imbere. Tuba turavuganye, tuba dutangiye gukora. Ubu njye mba nibereye mu mashini zanjye. Ubu ufite ofisi yawe. Mfite ka ofisi. Kanditseho Kenikayi. Wenda Kenikayi ntabwo twari twabishyiraho. Ariko muri kubikora. Turi kubyiga. Muri kubyigaho. Bitwa gute abo bantu? Okay, iyo ninuza iyo Kampani. Kampani. Kampani yitwa Imena Softech Limited. Mbonereho no kubwira abantu, sibyo? Imena Softech Limited ni ikigo gishinzwe gutanga umusanzu w'umutekano. Imena Softech Limited Digital, sibyo? Ukanda akanyenyeri kugira ngo wishyure kuri phone. Umusanzu. Umusanzu Umutekano. w'umutekano. Ukanda *775*3#. Ukabisoza. Urwego, ugahitamo, urumva? Bisubiremo, man, ukuntu utabyize. Urumva we nuko uhita unseka mpita, kandi iyo unsetse ngewe mpita Oya, avuga ati se ubwo genda. nakotoye. Ujya ntabwo Natabizi wakotoye. se cyagiye turi mu ntuza ntabwo Turi mu nabikora. kiganiro, uzana mbirebe nyine. Turi mu kiganiro ntabwo nazikora, ariko nawe urirengagiza. Warazindabuye, ariko uzana ndebe. Mwongere urebeho. Ndi kubona usigaye urwaye n'amaso, ubwo buri nete. Ariko utu turinete naga. Ni agatwiko. Oya, ndayarwaye byatari. Zana nyine, turabura Abanyarwanda Reka bajye turabura banishyura imisanzu mu Abanyarwanda. buryo bwiza, apana za zindi. Pana kwa kundi za ngo zindi ngo ugiye ku zibabeshya. murenge. Ase kuki abantu usigaye ubita za zindi ubundi? Za zindi ziba zifite renge rero zidutera renge ukuntu ziba zingana. Agahita akubwira ngo jyewe ngo makanamba kawe, ngo ndaje ngo ngutereho ngo duhumbi senkani, ngo nakunze impano yawe. Akahita kurya si. Ubwo nawe ugahita ugenda, ugahita wikopesha agafuka k'umuceri, uvuga ataraje mu kanya. Ugahita ufata n'akaji, ariko uzanywe n'inzoga rimwe wumva ukuntu zimeze. Ntabwo wigeze unywa inzoga? Nazinyweye. Byagenze gute uwo munsi? Nazinyweyeho se rimwe, ahubwo ko nagasomye rega buriya nanjye nigeze kugasomaho, bro, nigeze kugasomaho byatari, ariko karankaraze. Karankaraze byatari kari akaboro k'akabyeri noneho njye nasomaga ibyuma nadunda ubwonko kera kera byatari. Kera sha, kera ugifite imyaka 5, kuko wambwiye ko ngo uri munsi ya 18, turagenda tukuvumbura. Nyine ni kera. Ubwo kera se wari ufite imyaka ingahe? Ndi munsi ya 10, nari mfite 12. Wari ufite 8. Imena Softech Limited. Ariko nzaza mu biro byawe. Uzazemo tukoreremo n'ikiganiro. Unamfashe kuba nakishyura nanjye umusanzu. Uzaze ngufashe. Hari n'abantu bashaka kwishyura imisanzu bari kureba abasitari, sibyo se? Hari abahagera bagahita bishyura kibiri. Iyo. Yaba ashaka gutanga umusanzu w'1000, yabona ari njye urimo agahita yishyura kibiri. Ndavuga ati Agahita avuga ati: "Shange nishyuye kibiri." Umusanzu digital mu buryo bwiza kandi bwizewe. Tubwire Abanyarwanda ngo bakanda *775*3#. Sibyo? Hitamo ururimi. Iyo ibyo birangiye wanditse *775*3#, iyo mibare irangiye kugira bishyure umusanzu, apana bya ndi mutekano aje kugusanga ibiki. No. Ubwo wowe ni system ikorera mu gihugu hose? Ya, ni system ikorera mu gihugu, oya, muri Kigali. Muri Kigali yose? Kigali yose. Apana bya bindi bya mutekano wirirwa gukomangira userera nawe. No mu ntara tuzabijyanayo, turi gushaka kuzabijyanayo, ariko turacyari hano muri Kigali. Okay. Ubwo abantu bakanda *775*3#, bakabona bagahitamo ururimi. Iyo bamaze guhitamo ururimi, wandika nimero ya telefone, ugahitamo aho kwishyurira, ugahitamo ukwezi ugiye kwishyura, ukuzuzamo nimero ya MoMo, sibyo? Ukemeza, kanda *182*7*1#, uhita ubona ubutumwa bugufi bwemeza ko umusanzu wawe watanzwe neza n'inyemezabwishyu. Oui. Let's go cashless. Ibintu bya COVID, amafaranga tuyafata mu ntoki ntabwo bigezweho, no kuyatanga mu ntoki, kwishyura kuri telefone. Ya, babagane muri ni kuri phone kabisa, urabikora ugahita ubona ubutumwa bugufi bw'uko wishyuye. Ya, ntabyo kwiri n'umwana wamubwira ati: "Nkandira ako kanyenyeri." Umwana agahita abikora, ntabyo kwirirwa guhamagara umutekano umuseri. Ntabyo kwirirwa uhamagara. Wishyura umutekano nawe ubu cyangwa ntabwo wari wageze igihe? Ese njye nakishyura umutekano ari njye nuza? Njye ubwo se ninde waza kuwunyishyuza? Niwe mana. Ubwanjye nshinzwe umutekano. Urumva nakiyishyura se? Ariko Imana y'imihanda, hari itatu nabonye bro, hari itatu nabonye ku kaboko. Deri wandebera atatu, afite ebyiri. Iyo ku gatuza se handitseho ngo iki? Iyo ku gatuza barancutse, iyo ku gatuza barancutse, ashaka kuzayisiba iyi ntabwo. I love my baby. Iyi barancutse byatari ibiboro by'inkundo sinkibyo. I love you my baby, man, imbabazi. Barancutse mwana, kera byatari ibiboro by'inkundo. Icyo gihe wakundaga akabebi se kameze gute? Man, byatari twabaga haboro, twabanye mu kigo ngororamuco mu baby. Mwabanye mu kigo ngororamuco? Ikigo ngororamuco cyahe? Gitagata? Gitagata. Ni umubebe mwabanye Gitagata? Dukundana byatari, ariko yari uwo kwa kapo. Yari uwo kwa kapo, ryo bari bararifunze kubera kutumva. Noneho ryiza pro kese riba na miss w'ikigo. Miss w'ikigo cya cy'Igitagata ariko? Aho ugira ngo hari aboro harasanzwe. Tuba dufite ba miss, tuba dufite ba depite. Ni igihugu. Ni Hariya iyo igihugu. urimo aba ari igihugu cyanyu. Hanze ntabwo uba uzi ibyo ari byo. None se uwo bari baramufungiye kutumva cyangwa kumva nabi? Kumva nabi, yumvaga nabi iwabo. Uzi ko petit man, uzi imodoka iwabo bamuzanyemo se? Range Rover ya danger, avuga ati: "Mwe mumutubikiye." Ubwo rero ngewe nagiraga Imana haboro hose ngeze kubera kuririmba kandi noneho nari naratorotse ikigo. Njye nari naratorotse ikigo. Igitagata? Gitagata. Wari waratorotse Gitagata? Naragitorotse, naragiye Burundi, noneho i Burundi ziba ziramfashe. Imbonera kure. Zimfashe. Ay, i Burundi zirambonera kure. Zarakwemeje? Zaramfashe bro. Zigushinja iki se? Nyine Nta byangombwa wari ufite? Twari twaciye panya. Nese banza umbwire ukuntu watorotse, wasimbutse Gitagata? Man, urasimbuka? Njye nari umuyobozi, nari umuyobozi mu kigo. Kandi abayobozi hari ukuntu rimwe na rimwe dusohoka. Mukajya hanze. Tukajya hanze, nk'iyo amazi yabuze tukajya kuvoma hasi icyohoha, cyangwa nko kuzana ubwatsi bw'inkwavu. Turi kumwe n'abasekirite rero. Ubwo abasekirite hari ukuntu we baba bumva uri umuyobozi utagenda. Nari mfite n'ibiboro byinshi mu kigo, mba mbavuyemo, ndabahubutse, bamubukanye n'abapeti batatu, babiri. Ubu ugiye i Burundi? Ya, twahise tujya i Ziba Burundi. Zirakuriye. I Burundi twahagenze twavuye mu kigo nka saa 8, twageze mu Burundi nk'izindi saa 8 z'amanywa. Mwaraye mugenda? Twaraye mu giti cy'imyembe, imyembe yari yeze. Noneho twakirayemo tutazi ko harimo imyembe yeze waraye. Noneho sinzi ukuntu numvaga utuntu duhumura nk'aga saa 6 k'ijoro. Nkozeho numvira akandika. Ubu Twaraye turya imyembe, ntabwo twasinziriye. Twaraye turya imyembe buracya, noneho bucya twegamyemo twasinziriyemo kubera no guhaga no kwijuta. Baraje ba nyirayo basanga hasi huzuye ibintu, baravuga ati: "Se izi ni igiki zariye ibi biboro?" Ari nka saa 1. Imbwa ziba ziramotse, aterega barimo hejuru. Urumva imbwa zaratwirukankanye. Mwari mukiri mu Rwanda? Ay, twari tukiri mu Rwanda, za Nyamata, warenze za Nyamata mu Bugesera warenze. Ndetse mwari Wageze mubizi ko muri kujya i Burundi? Nari ndi kumwe n'umupeti w'Umurundi. Akubwira ati: "Burundi N'undi wo muri tuzabafata." Nuza wo muri Kenya. Hari abapeti umwe wo mu Burundi n'undi w'Umunyakenya. Yari East Africa. Yari yikoranyije. East Africa. Noneho ikindi gipeti, twese rero twari n'abasani. Twavugaga ati: "Ahangaha twanakorayo club." Noneho ngiye ikintu cyatumye akenshi njya no mu Burundi, mvuga ati: "Ngiye buriya nimpuza na Diamond rero ari nk'ahaboro nkamuririmbira." Wabona mise njya muri Wasafi. Urumva ngiye buri guturuka kera hose nabaga nifitiye akaboro k'icyizere tu, ngiye mba nifitiye icyizere bya hatari. Ako ni fresh. Tukigera mu Burundi baba baradufashe. Noneho uwo nguwo wo muri Kenya, izo mbwa zitugurukana, yari abyibushye cyane, yari abyibushye cyane. Noneho we baramufata, noneho twebwe turakomeza. We baramugumanye, mwe We mukomeza. baramugumanye, twe turakomeza. Ntabwo Ubwo mwamenye ibyo iyo uko byagenze. wasigaraga wabaga usigaye. Ni nko ku Ni rugamba. nko ku rugamba, ruriya ni urugamba. Tuba twe turakomeje. Tukigera mu Burundi, peti zikidufata, tukirenga umupaka bahise badufata. Peti ahita avuga ati: "Wowe ugira ikiragi." Ni mwa cya gihe ibihugu bitari bimeze neza. Bampindutse ikiragi kitavuga ariko cyumva. Ukaca amarenga. Nkajya nca amarega. Noneho baravuga ngo uyu ni ikiragi, ngo uyu ni bubu, ngo yaga uyu ni bubu. Bankubise inki, wari ukuntu ufata inki gutya. Bankubise inki zo mu mugongo, nataka ngo "Ah!" Aravuga ati: "Si iki kiragi gifite akantu k'akajwi n'icyayi?" Twaraye tuziritse kuri moto haboro, buracya twariye agatoki kadahiye turakamara. Uwo mupolisi wari wadufunze asanga kashize. Bari badufungiye haboro kwa kundi nko mu cyaro. Ariko inaha ntabwo ho nabibonye ko biba, nk'umupolisi akajya ahantu nko muri Genyero, akaba ashinzwe umutekano aho hafi muri izo karitsiye. Afite Genyero yari yogereza. Afite n'imbunda. Ubu wakigira mu gakaritsiye muri ghetto ye. Muri ghetto, Genyero ya danger irimo agatoki. Ari we sherifu wa Ari we w'icyo gihe. Sharifu. Sharifu yaradufunze rero, ajya ku mutekano, ajya kurinda umutekano. Abasiga mu nzu ye. Adusiga mu nzu. Noneho nkajya numva peta ari guhekenya agatoki, ahekenya agatoki. Noneho njyewe kubera ko ntari nahazi n'ubwoba n'iki, peti bwakeye agatoki yenda kukamara. Uwo mupolisi aratasanga twakamaze. Uzi ibintu yadukoreye? Cyakoze mu Burundi haba abana beza byatari, ni abantu beza, ni abantu beza. Icyo gihe yaradusohoye adushyira hanze, nta kintu cyo kurya. Twicaza hanze nabwo ku ipingu kuri moto, aragenda, abantu batubona bakatuzanira ibiryo, udufi, bagira amafi byatari. Twari dufungiye mu ntuza, mu kashoho so wazi se? Wapi. Mu kashoho ugisohoka umupaka urenzeho gatoya uri kugana mu Kirundo. Uri kugana mu Kirundo. Kugeza se bakure kure byagenze gute? Bazanye imodoka ziva mu Kirundo ziza kudutwara, zitujyana mu Kirundo kuri sitasiyo, baradufungira. Noneho nkigerayo ngiye kubera ko nari na bubu ntavuga, urumva nta mico mibi bigeze bambonaho, nkajya mpfurira abantu, babangize kanyesiko wa gereza yose. Noneho peti abarandakariye, aravuga ati: "Ni gute kiriya gipeti bagiha ubuyobozi njye nibabume?" Ukiri ikiragi? Nkiri ikiragi, abarandeze, abavuga ko mvuga. Aravuga ati: "Uriya muniga aravuga." Nibwo bwa mbere banunze imbunda ngewe. Haje nuza w'akarere, uzi kumva ngo ntago wavugaga ngo wavuze. Bavuga ati: "Uyu ni namaneko." Baza ngiye banunze imbunda pistori, nuko nagize Imana Croix Rouge igahita iza. Nari ndi hafi ngiye kujya mu ntuza. Bagutunze imbunda bavuga: "Uravuga cyangwa ntabwo uvuga?" Baravuze ngo: "Uravuga." Usubiza ngo iki? Wapi. Nkajya nkazunguza umutwe. Eh. Aha, akarimi noneho kari karajeho n'utuntu tw'umweru bitewe no kutavuga no kutiborosa. Bakavuga ati: "Kaka ni ikiragi." Noneho barayinunga, noneho uwo mupeta araza aranshinza neza ngo uyu aravuga. Hanyuma ndavuze ngo ndavuga. Baranjyanye banshyira ahantu mu kumbu wumwe. Bro, namazemo iminsi igera nko kuri 2 ntarasohoka hanze. Croix Rouge biraje, Croix Rouge ihaje, ngira Imana bari banze no kumvuga ko ndimo. Ngira Imana umuntu wundi w'Umunyarwanda wari urimo witwaga Rukara, ndamushimira. Baravuze ngo hari hirya, ngo hari ahantu bafungiye undi mwana. Eba baraje barambona. Ewana. Noneho abandi bangira inama, baravuga ati: "Nuvuga yuko nta wanyu ugira, utazi iwanyu, utazi uko bimeze, utazi bama, utazi famille y'iwanyu, utayibuka, urigira mu Bwongereza." Bari abazungu. Nanjye mba ndakaniye, ndavuga ati: "Reka reka, ntago nta nubwo mfite ubwenge bwibuka aho navuye." Urumva, avuga ati: "Se ko wibukaga kutavuga?" Urumva, avuga ati: "Nyine njye nuko bari barambwiye yuko nimvuga Bazanyica." Noneho baba baravuze ngo: "Okay, tuzaza kukureba kuwa gatatu." Kuwa gatatu ubwo nice bansigiye n'ikarita, ikarita ya Croix Rouge. Ubu ngubu ahubwo mba naranagiye. Urumva, iyo bagusigiye ikarita, urabahamagara tu, ubu bahamagara mukominikana ibintu, babikwishyurira. Noneho kuwa gatatu hageze, baba imodoka ziraje, banshyiramo, ndavuga ati: "Ubu ngiye mu Mu Bwongereza. i Bujumbura kurira Kurira indege." Indege ihita mu Bwongereza. Mbona imodoka iragiye, kubera ko ntabwo nari mazi neza, zibagira zigiye, mbona ngeze ku mupaka handi haba hari ifoto ya perezida w'u Rwanda n'iy'u Burundi. Yewe we, umutima nabanje kubona iy'u Burundi. Mbona igifoto, nkajya mbona hakurya hari amaplaque y'inuza yo mu Y'u Rwanda, Rwanda. nkabona hari n'abapolisi bambaye imyenda yo mu Rwanda. Avuga ati: "Wenda ubu ngubu bakorera ku kibuga cy'indege, nibo bashinzwe abantu bava inaha bajya mu Rwanda cyangwa iki." Nkase n'umutima, ariko nkumva ntago nuje. Avuga ati: "Tugiye kugucyura iwanyu, ubu ngubu wageze iwanyu." Ariko umutima urandya, uranya, avuga ati: "Se ubu ngubu ndasubira hehe?" Noneho ndareba, ndavuga ati: "Se Ese ndabwi." Bagusize ku mupaka? Banjyanye ku mupaka. Ako kanya nkiri kuvuga gutyo, mbabonye ifoto ya perezida w'u Rwanda, ndapfa kuvuga ati: "Ariko ubwo nyibonye, naribi hariya buriya nagenda nkanayifataho." Buriya iriya foto uyifashe gusa, ukayifata ukayiryamaho, nta muntu wagukubita. Reka reka, ntibibaho. Uravuga ati: "Wenda nyikundire." Avuga ati: "Nibashaka kunsubiza inyuma ngo nsubire mu z'i Burundi, ndagenda nguruke mite nyifata." Urumva, niba yinyaka nkasubirayo, araba ari ugupfa. Babangejejeyo, nari nzanye n'undi masanga n'undi mu baby. Noneho barambaza ngo: "Iwanyu ni he?" Nkajya mbabwira ati: "Iwacu ni Kimironko," kandi atari Kimironko. Nkavuga ati: "Ibaze bansubije, noneho ibaze bansubije ku Kamonyi." Hariya nkavuga ati: "Ninsubira ku Kamonyi naravuye nta kintu mfite, noneho n'abana bayo, noneho na marine nta kintu mpagaze, noneho nasa nabi kurusha uko naje byatari." Urumva, mpita mvuga ati: "Reka mvuge yuko niberaga mu kigo ngororamuco." Mba ndabivuze. Iyo bagusubiza se? Babansubijeyo nyine. Bahise bansubizayo. Gitagata. None nambaye agapira ka Diamond kahatari karenze. Uzi nkigera mu kigo se? Waratorotse, wabona uragarutse. Nkigera mu kigo nibwo nahise nkubitana n'ako kana. Inakakana wari Kaka. wiyanditseho. Nagezeyo nyine barasara ngo ugiye ngo Diamond yagarutse mu kigo. Noneho kari kakana kifunga ari n'akamisi, ari n'akamisi, yavuga ati: Akamisi k'igitagata. Uwo musani w'ikigo. Nanjye ubwo ni parike ya boro hepfo munsi ya refe. Uwo musani w'ikigo bashungere byatari niyambare. Noneho naje nabemeje, natayemo n'agapira ka Diamond n'akagofero, twa tugofero twa Wasafi. Narahageze iryo joro. Noneho urabona iyo uvuye ku mupaka uza mu modoka ya danger itabona, ya V8 ya danger itabona. Ako kanya nkigerayo bahise bahamagara directrice. Asanga uri muri iyo modoka. Directrice asanga ndi muri iyo modoka. Noneho ntabwo bakwibwira ngo bakubwire ngo turaba, ngo turaba. Baravuze ngo no mupeti mube mumushyizemo aho ngaho. Urumva, directrice agira ngo ni iwacu banzanye. Urumva, nanjye icyo gihe nahise mvuga ati: "Rega papa ni umusoja." Niko nahise mbwira directrice. Directrice ahita agenda kuri doyen. Ahantu duwaye yararaga, barara ku gitanda cya tare. Yavuga ati, ndavuga ati ngo "Vaho." Manuka, manuka, harareho uwo mwana. Urumva abandyamishijeho aho, aba aragiye anzanira igiporezo cye ku biryo bye we arya, man. Anzaniye igiporezo, nanjye nkajya mubwira ati: Papa yampemukiye, yanzanye mango. None se mbere ko wabagamo hano ntazi?" Ati yari ari mu rugendo rw'akazi. Ngo si wabonaga se umumeri twajyaga tuvugana akampa ibiceri? Ati: "Uriya niwe meri, nuko nyine nawe aba ari mu kazi cyane ahuze." Ati: "Ariko bariya hariya hari ni abakozi ba APR." Yareba V8 ebyiri zari zikurikiranye, akavuga ati: "Uyu mwana agize akabazo, ahubwo baramfunga ubutavamo." Nanjye ako kanyenyeri nangira kugakoresha. Icyana niho cyagupofokeye. Noneho icyana mu gitondo kuri rassemblement, directrice yarahaje. Noneho ibipeti byanasize ngo Diamond yagarutse. Noneho habona na directrice araje. Araje ajya imbere kwa kundi bagiye kubabwira ibintu, aravuga ngo: "Wa mwana waje nimugoroba ari hehe?" Mba ndagiye njya hejuru. Noneho icyo kipeti kubera cyo cyari kinze, twari ab'imihanda bamwe, icyo cyari duwaye. Twari ab'imihanda hamwe, kikavuga ati: "Se wowe uri umwana w'umusirikare wawe, ahubwo ko zikuzanye ari injepe, ko zikuzanye wakoze ibikosa?" Ankura kuri ubwo buriri. Ngeze aho hejuru kuri rassemblement, mbwira directrice ati: "Njye buriya duwaye yaje ahita nkura kuri bwa buriri." Duwaye ako kanya bahise bamwegura, ahita avaho, mpita mba duwaye ngo uyu mwana ngo abe duwaye. Noneho bose bahita bamabana n'abantuza n'abamensiye, bamwe bakajya bavuga ati: "Uno mwana wahabije directrice, mumwitondere." Mwitonde. Ako kana kaba gatangiye kugwamo. Noneho tukajya dusohoka, tugasohoka, urumva yari umuyobozi, nanjye ndi umuyobozi. Mukajya hanze. Tugatarasa duherekeje abana nijoro iki. Noneho nkabakubitira kwa gatanu, ninjye muhanzi mukuru wari urimo, nk'uko hano mu Rwanda bavuga ngo hagiye kuza Kenny Sol na Bruce Melody. Nabaga ndi Bruce Melody, urumva? Nabaga ndi Bruce Melody ne ku buryo na directrice yo yabaga azi yuko njye uwo munsi ndi kuri nuza yaba ari bwaririmbe, yabaga hari nawe yari umufana wa Atari, nari nzi kuririmba. Agatatu se wahise ugataho gute? Agatatu naraso ntago nagatereyemo aho. Twarasohotse njye Murangije igifungo. Aba ari tukirangije. Igifungo si ubundi cyaba ari Ntago ari igifungo, aba ari bro. ishuri. Ni ishuri, kubera ko hari tuba tuniga. Muba munigana n'abapeti banava hanze, mwiga kabisa. Biga bataha. Hari ababa bataha. Mwige mwiga muba mu kigo tu ni nka twebwe tuba tumeze nk'aho turi muri internat. Ese muba murya neza? Mu gitondo muba mufata igikoma, ni saa sita akawunga n'ibishyimbo, nijoro umuceri n'igishyimbo. Njye nariye kawunga amezi ajya kugera mu myaka 2. Nabaye muri kiriya kigo imyaka 2. Ngo urumva akawunga nakariye umwaka umwe, n'umuceri nkurya umwaka umwe. Imyaka 2. Urasohoka. Ndasohoka. Ugikundana n'uwo N'ako mwana? kana, ako kana kataga Kibagabaga. Mu Kibagabaga, mu ngagari za tari peti. Noneho ubwo twaribereye abasheri, ewana nkajya njya iwabo, nanjye ubwo nibereye mwa ya mihanda. Akaya najya iwabo, akabona ndacupiye nta cyangwe. Ndabwira ati: "Ngiye kuva nasohoka hariya mu kigo, nanze gusubira home." Nanze gusubira home kugira batazongera bakanjyanamo. Umurya renga. Peti bigeraho ngaho amenya yuko nta n'ikintu ndiho, amenya yuko iwacu ari na fo. Ariko arakomeza aramfasha, aba arancutse, aza yanyiyanditseho agatatu hano. Nawe yishyizeho agatatu ku ibere. Yishyizeho agatatu hano. Ntabwo ari hano. Mu gituza. Nanjye mba ndagiye nta aka ngaka kabisa. Twaranaburanye gusa, duherukana ejo bundi, ambwira ngo yarampamagaye. Abonye kafashwe. Yabonye kafashwe, ariko gafatwa gute? Ingoma ese uri umusitari. Sawa, nuko byagenze. Kenny, tuzandike igitabo. Oya, njye ahubwo abantu, njye mfite filime yanjye ndi kwandika. Asa ahubwo ako kantu. Ya life yanjye, ahubwo nkeneye umuterankunga. Sure. Nkeneye umuterankunga nyine ufite amafaranga. Njye mfite filime yose yose kabisa. Ku buryo wana Ya danger ijya kuri iriya ndirimbo y'Imana y'imihanda imeze, nayo ijya kumera kimwe kabisa. Bro, reka urye inkoko wikuza ifi kabisa, wanyuze mu buzima. Ay, inkoko se shawu? Inkoko uri kuzirya. Sawa, ariko niyo gahunda twiririmbire. Iyo hashize akanya nari kuririmba biba byanze. Wahita ushyiramo akantu gahita gatanga icyizere. Humura, ariko iriya ngoma nabonye ari sawa, abantu bagende bayirebe kuri YouTube. Era uranayipiningaho hasi. Uranayipiningaho hasi baze kuyirebaho. Iriya ngoma ni nziza, ni indirimbo natuye mere wanjye. Muranyihanganira, sinzi iki ibintu narwaye mu nda ubanza. Barakurogesheje. Oya. Ni umureti, naje nariye umureti. Gakubite. Uranyihanganira. Noneho iyo ndirimbo ni indirimbo natuye meri wanjye. Nayiririmbye nyine ejo bundi ndi muri ubwo buzima. Nanone abantu bazi ngo nabaye umusani, ngo nabiriyeho na meri wanjye, akaba azi ngo impamvu tudahuza cyane ngo nabaye umukapolisi, n'ubundi sinasubira kumureba ya. Gakubite. Ngakubita, okay. Mama, nta n'ikintu mbaye, ikibazo nuko banyita ikigwari. Barumuna banjye ubabwire banegereze, ninza nzazana umugati. Hari n'utundi duke mbonye nabikora nkanarenzaho ibirayi. Ase mama, nkubase, nujya ugira ngo buriya narakwanze? Yomburaye kabiri, bukenera kabiri bikangayo, nanabona kibiri nkagira umubiri nkakirarira, anirirwa ndi mu matiku nyina amadiru, nkabura na tipu. Abamfata mu mashingu bambuza sansi, ubu nariye karungu. Ayayayaya, humura mama, nzava mu mukungu. Ayayayaya, humura nakatiye agakungu. Ayayayaya, buri uko nyinnye amadiru bahita banyambika ipingu, nkirengagiza amatiku, nzava mu mukungu. Ya. Cyakoze bro, reka nkubwize ukuri, urabizi nguhamagara bwa mbere bari kumwe harya na ba Emi, ubwira ni bro, iyi ndirimbo yankomye n'Imana y'imihanda nayo yarankomye bidense. Hari n'izindi wagiye ukoramo hagati? Mfitemo izindi, harimo n'icyo gihe na Tonight. Ariko bro, indirimbo yarankomye. Kuri YouTube channel ngira ngo imaze kurebwamo. Imaze ntabwo iri kurebwa cyane. Ntabwo iri kurebwa cyane. Sinzi impamvu ahubwo. Bizaba bro, bizaba. Ariko buriya ni gake gake bayireba kuri nuza yanjye, kuri platform zanjye ni Kenikai, Kenikai IG ni Kenikai. Muturemere kabisa, muturemere, mudufashe ubuse koko. Babikore cyane. Reka bro, reka ngushimire. Kandi ikindi man, kuva twamenyana buriya mu bahanzi, wenda n'abandi ni abashuti banjye, ariko buriya umuntu witwa Papa Cyangwe, umuntu witwa Papa Cyangwe, umuntu witwa Bushari, umuntu witwa Kenika yari wowe man, bari mu bahanzi baciringa, bari mu bahanzi nyine bazi ibyo barimo. Urabizi. Discipline. Baburetse, urabizi muri abo basani bose, uzarebe ukuntu batangiye umuziki bro, batangiye umuziki bibavunnye byatari. Babaye muri struggle za tari. Bariya ni bakuru banjye, ndabemera, ni bakuru banjye, sibyo? Baciye muri struggle za tari, baziciyemo. Mu gihe baziciyemo njye nari ndi kuvuka, sibyo? Bana Papa Cyangwa ntakanduta cyane, ariko yaziciyemo mbere yanjye, sibyo? Cyane ya. Yaziciyemo mbere yanjye. Utanze mu gakina bari grand frère. Ni grand frère. Rero bro, kandi nawe turagushimira kabisa, turagushimira. OG, hari igihe ubutaha twazaba turi kwikinira filime man, numvisha intare yabirenze. Iriya filime ni nziza byatari. Abantu bafite ubushake bwo kuba twakora ikintu, kuba bamfasha, twayikora kabisa ya. Reka tugushimire, ubundi tukurekure ujye kubikurikirana ha hantu wambwiye ugiye kujya kubikurikirana, urebe ko byavamo fresh, uzagaruke amahoro. Sawa, murakoze cyane. Sibyo? Uzagende neza, dore iyi minsi mikuru irimo ibizazane Sawa. byinshi. Murakoze cyane. Sawa, murakoze cyane, mwakoze gukurikira ikiganiro twagiranye na Kenny Kai, Imana y'imihanda, umusore uri kuzamuka neza muri muzika nyarwanda, uri kugenda akundwa n'abantu benshi cyane, uri mu ndirimbo zirimo ubutumwa. Ni byinshi twagiye tuganira, reka tumushimire. Mwakoze cyane, ciao.